Intero y'intero nta gutinda, ndaje wese ntagisibya, mbaho izi nama zizira urwuho zo gukoresha IBM. Yenda hari ishiriye intimba nterwa iteka n'ubudatuza n'abamunga igihugu cyacu banyereza imisoro n'amahoro. Ngiyi impuruza ndimo gutanga, ndavuga neruye burakeye. Banyarwanda muri rusange, muze mumfashe tuburwanye ubu bucuruzi bwa magendu, IBM tuyitabire. Bashoramari, baguzi mwese, mwimunga igihugu cyanyu, mwibuke kwaka iyo fagitire no kuyitanga, ibyo ni ingenzi. Mwikoreshereze imashini ya IBM batubwira, mutanga imisoro n'amahoro. Rwanda Revenue nayo iri hafi, irahita ibibona neza rwose, irahita ibibona neza rwose ko watanze umusoro wawe, maze ucuruza utekanye kandi wunguka. Munyarwanda, ibyiza byo gutanga imisoro ni byinshi. Igira uruhare mu bikorwa remezo. Nimba mbeshya mu nyomoze, mubaze Rwanda Revenue rwose. Wowe udakoresha iyo mashini ya IBM batubwira, ntunatanga umusoro wawe, ibyiza byabyo si ubwo urabizi? Ntega yombi njye mbikubwire. Wari wagera i Gahanga ngo urebe ikibuga cya hanze gihari cyahuruje amahanga? I Convention, umucyo wacu, ndabara igisa n'ijoro ry'u Rwanda. Iyo umugoroba uguye rwose, njye mbona ubwanjye binejeje. Imihanda myiza cyane, amavuriro n'amashuri ndetse n'amasoko menshi cyane, nta handi bituruka rwose, ni mu misoro iba yatanzwe. Nawe utange biragukwiye. Wimunga igihugu cyawe ukora business ukwepa kwepa wibwira ko bakumunga, igihe utanga umusoro wawe wibwira ko bagusonga. Aho ya rwose ntibagusonga. Urabona umuntu ukaba uri tuzi, ugaturumbura nk'uwapfuye, ukadedemanga nk'umurwayi. Nibagufata bazagufunga n'ihazabu y'amafaranga. Wakikosoye ko mbikubwiye, ugatanga umusoro n'amahoro, ko ibyiza byabyo mbona ari byinshi? Ngaho utanga biragukwiye. Inyungu nyinshi ga ni izawe, inyungu nyinshi ga ni izawe wowe utanga imisoro neza. Dore izubaka amashuri abana bawe twige neza, ndetse izubaka n'imihanda n'amavuriro, wivuza, ubuzima bwawe butekane, igihugu cyawe kimere neza, ikireke kwaka inguzanyo nyinshi mu mahanga bagikeneye. Twiyubakire igihugu cyiza dutanga imisoro n'amahoro. Abanyarwanda muri rusange tubeho neza dutekanye. Ireka subikire ahangaha soze, yenda nzasubira sobokure kuri iyi nganzo mbabwira ibyiza byo gukoresha IBM. Abanyarwanda muri rusange tuyitabire, niko bikwiye.